chawe n'izina rya Yesu Kristo n'umucyo amen turabakiriye imana y'amahoro ibahumugisha twari dukumbuye ibi bihe bitaramana namwe twari tubikumbuye cyane mana bagirire neza umwaka musha muhire wa 2021 migisha y'imana no kugirirwa neza n'imana bizabe ku buzima bwanyu miryango igihugu n'itorero muri rusange cyubahiro cy'imana cyongere kigaragare uyu ni umwaka wo gusenga cyane n'umwaka wo gukorera imana cyane reka tubane muri uyu mwanya nitwa Frank uyu ni musabwa muramuzi nyene data yitwa David na n'umuririmbyi muramuzi twaje hano kugira ngo dufatanye twese twaje hano kugira ngo turabye imana tuvuge imana twabonye muri 2020 tuvuge ubuhamya twabonye muri 2020 tuvuge imbaraga z'imana twabonye muri 2020 uyu munsi turaramye imana duhagaze mu cyanditswe kivuga ngo uwiteka dukoreye ibikomeye natwe turishimye uwiteka dukoreye ibikomeye natwe turishimye tuge kuri imana indirimbo y'igiswahili tuvuge ngo mukozi yesu nyuma muamini kwake ni metalajia mambo yote yesu naramwizeye kuri we niho ntegereje ibintu byose igitero kiza kimfasha kiza kivuga ngo uwepo wake maishani mwangu umenifanya mnyenyekevu na kwa Uwepo wake maishani mwangu umenifanya mnyenyekevu na kwake mimi najisikia kwa kuwa wewe Bwana ameza mbele ya watenzi wangu e Bwana Yesu nitakutukuza kwa kuwa wewe Bwana ameza mbele ya watenzi kubaho kwe muri nge niko cyo gitero gisobanura byatumye numva ndumuntu uciriritse ndumuntu ucishije bugufi uwepo wake maishani mwangu umenifanya mimi mnyenyekevu kubaho kwa Yesu Kristo muri wowe kubaho kwa Yesu Kristo muri wowe bizakumbaraga eh arabaririmbye baririmbye neza bo muri gisubizo baravuga ngo Beseni mani mbenze imana yacu yoyo nyine ni basha kutwumva yo yakoze ibyo twayiza Beseni, beseni, mani beseni, mana yacu, yoyo nyine ni basha kutwumva.
kumuntu wakarembye gakamaho kakera yakoze biriya izakora nibi ibyo yakoze nibyo bya bikomeye cyane niki gitumye wiganira la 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 subiramo yakoze biriya izakora nibi ibyo yakoze nibyo bya bikomeye cyane ibyo yakoze nibyo bya bikomeye cyane ibyo yakoze nibyo bya bikomeye asandi man turafashwe indirimbo zake zamuka zamukaho note nka zibiri harakari mbato yari sasa nibari ikintu kiza kinaniza abakristo nibigeragezo ni ngonje natahuye muri iki gihe imana yamamagaye naje kure mama abantu ibyiringiro ibyiringiro warinze akari mbato bose babireba yaririmbye ibigeragezo sikara ndekana kandi sinumurage kubaho nabisikara kandi sinumura sumugabane wagabanye ibyago bikokame burya imana ikiza uruga ayo warize wayahuza hari igihe uba mu kigeragezo gikaze abantu bakakuvuga ngo urajahe bakakuvuga bongorera ntago ntibuca ariko bugaca ukongera bugaca ejo bugaca haleluya hari ahantu wasize icyo imana ikora ayo warize wayahozwa nta kindi imana ikora uretse kudoza nari ibyo imana ikora ayo warize wayahozwa Teo, umwihariko wawe Yesu wa mutami wabaye ukora ibitangaza wapfuye urasuka ni we wa mbere mana we imva yawe irarangaye magingo aya izabandi zarameze ibyatsi Yesu mukunzi wanjye nzikunyumva akiriri shimwe ngushimiye mukunzi we mukunzi wanje zikunyumva akiriri shimwe ngushimiye haleluya haleluya zamuka zamuka asansa uze kukwanya uze kukarima yego adawe hora ceceka ihorere duva guhore nakumu kiza Yesu duva imirindi agaruka suti yangana aje kukuru ora ceceka ihorere duva guhore nakumu kiza Yesu duva imirindi agaruka suti yangana aze kukuruhura hari agatero kabamo nge ni mwimwe wazamutseho hari igihe kimwe bizasobanuka byose abana bima tugahagarara twembi bakabigira kenshi baturusha n'ubutunzi bakagenda mu modoka wowe utagira n'igare imbwa se zigahaga wowe imbwa uri manitse ari gora ijya tunaho hari igihe kimwe bizasobanuka byose abana b'imana tugahagarara twe uraceceka ihorere duva guhore nakumuhoza Yesu duva imirindi agaruka nshuti yangana aje kukurura witinya shuti we witinya
Dore ndi kumwe nawe ibiye byose sinza kwibagirwayo kuko wambere ihora mutima witinya shuti we witinya Dore ndi kumwe nawe ibiye byose sinza kwibagirwayo kuko wambere ihora mutima amarira amarira yawa induti bi We are a massive in Hallelujah, hallelujah. Mamuka, mamuka. Imbazwa mana yubize Imana twibuke harundo wabivuze gucyo narava utwibute mana amasezerano tumenye yukuta uzarangira tumenye yukuta uzarangira utaburwaye tumenye yukuta uzarangira we Tumenye ukwibibazo uzarangira Utwibutse mana amasezerano Tumenye ukutaye uzarangira Tumenye ukutaye uzarangira Tumenye ukwibibazo uzarangira Hallelujah! Hallelujah! Ni imana Yamutanze kumaboko yabagome baramwica bamwica urupfu rubi rutari rumukwiye jutekere tugahuru katumye tubabarirwa twemerwa ni Mana yo mijuru duhinduku mana wayo shufatuma nyutekereze kuriso babazi wihutire kuminika mumiti maya shufatuma Nyutekereze kuriso babazi wihutire kumwimika mumitima yacu Hallelujah! Hallelujah! Hanundi wavuze neza aravuga ngo Jufata umwanya wiherere masusenge Sukamaganya y'umutima imbere y'Imana yawe Yibwire byose ku murongo ibikugoye Imana iragukunda kandi nizaguhana Wagira ngo uraryama kaburi bizotsi Basinzira gatoyu karota nabi Wagira mu gitondo kaburaho wirirwa Ni umvura shobewe tangira usenge Subiramo gasubiremo Yufata umwanya wiherere manzu usenge Sukamaganya y'umutima imbere y'Imana yawe Yibwire byose ku murongo ibikugoye Imana iragukunda kandi ntizaguhana Wagira ngo urajyamo kaburi bitotsi Wasinzira gatoyu karota nabi Hagera mu gitondo kaburaho wirirwa Yumvura shobewe tangira usenge Asante sana imbere ya nizishimo bisa abagusenga nacho wasaura we nyabuna mana duhindukirire utuzuzu rukundo mana yati ukunda yera ko ineneza bamaraya twoherere Yes, please.
yawe namini zichiro kugendana nawe namina maigwe masa nifuza kuwa muzu yawe nifuza kuwa mubikari zawe Zabande na we akala mata, kugira ngondu kumutima. Zabande na we akala mata, kugira ngondu kumutima. Zabande na we akala mata, kugira ngondu kumutima. Mugitondo ari ijambo naza nkubikira umukozi w'Imana Pasteur Kanziga wo muri Betami yabwirije ku cumweru kuri iyi cyano n'ubundi avuga kuri Ana fatase amarira ya Ana yavuye mu Samweli amarira ya Sara yavuye mu Isaka Yosefu ari mu ngoyi yabaye igikoma goma Yosefu ari mu ngoyi yabaye igikoma goma Nifuza kuba mu nzu yawe Nifuza kuba mu bikari zawe Kugira ngo nduhuke umutima we Zabane nawe akaramata Kugira ngo nduhuke umutima we Zabane nawe akaramata Kugira ngo nduhuke umutima we Mana zabane nawe akaramata Nifuza kuba mu nzu yawe Nifuza kuba mu bikari byawe Kugira ngo nduhuke umutima we Mana zabane nawe akaramata Kugira ngo nduhuke umutima Zabane nawe akaramata Haleluya Ndashima umwami wanje Wabaye umuza w'abantu n'Imana we Ndashima umwami wanje Wabaye umuza w'abantu n'Imana Ntare ya Yuda yaranesheje Yakojeje Satani kimwa Ntare ya Yuda yaranesheje Yakojeje Satani Yabaye igiti cy'inganzamarumbo Yabaye igiti cy'inganzamarumbo Yabaye igiti cy'inganzamarumbo Yabaye igiti cy'inganzamarumbo Hallelujah Zazani giru witeke mana data Zazani abazi gitare chanje Yesu Inare yo mumuryango wa Dawidi Jambo wa hoze ho kanduza hora ho Abiri giru witeke abameze Umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa kuko imisozi igose Yerusalemu uko ni ku Uwiteka gosa abantu bewe abiringiye Uwiteka Umusozi Siyoni we Mana we utabasha kunyeganyezwa we
Hallelujah, hallelujah. Nabgaruburanga, sangwa mashure, sangwa mafaranga, sangwichubahiro, bigitunyukiriho. Nabgaruburanga, sangwa mashure, sangwa mafaranga, sangwichubahiro, bigitunyukiriho. Ndetse kukurusha abakungu benshi ndetse n'abakomeye ubari mu bituro wewe ni kiwata yoho ubwo n'ubuntu wagiriwe ukoreshe neza nshuti yanjye icyo witeka gushakaho gatandatu munani havuga ngo yewe mwana w'umuntu we uwiteka yakweretse icyizi cyarico cyo uwiteka gushakaho niki ni ugukora ibyo gukiranuka gukunda kubabarira kugendana n'Imana wicisha ngo nibwo bushake akora Lazaro Lazaro w'i Betaniya nyina wa Yesu anafa Yesu anagenda yohe anagwana ke lazipa Olela mawe, olela tata, Yesu ya muzula byukuri. Agaba sula, abakundwa bitu, bari abagafa mukuri. Nabot, data, niwe waririmbye aravuga ngo, Azarema, isi shasha, itarimo ibibazo, Azarema. Isi shasha itarimo ibibazo Azarema isi shasha itarimo ibibazo Hallelujah Hallelujah Aha iyo bigeze kukunda abantu bagowe nsinzu ariko mukomere mukomere Joyasi yakorari worship team Four Square
baririmbye baravuga ngo Hallelujah ibihe ni byashobora gukura wico yavuze ni igimenyiye kandi gagaze mwitagiriro ibihe ni byashobora gukura wico Hallelujah. Niba hari Imana yavuze ku buzima bwawe hagarara ku musozi n'ukurizo ubishyitsa iva kuba ariyo yabivuze ihora ariyo kwizerwa nishobora kwifunguruza n'ukurizo nishyitsa mana nagisubiramo ucumve neza kibi cawe ukigira icyawe muri uyu mwaka niba hari kima yavuze kubuzima bwawe hagarara ku musozi n'ukurizo bishyitsa ipfa kuba ariyo yabivuze ihora ariyo kwizerwa Ruzara gira
igihe cyo gutungwa n'amano kizarangira we zinjira muri Kanani yanje maze nduhuke zogera kucyo yavuze zogera naho yambwiye we kuko Imana atari umuntu ngo ibeshe ibivuze biraba yategeka bigakomera niyifite ijambo rya nyuma we ubuzima bwacu kuri je esuku haleluya mana tugire gute tugire gute isi yuzuye ibite ibite yuba n'ibiducinege umwijima tuma tutareba hiberiyo tuja nubwo bimeze bityo zineza ikimana yavuze ko kuko ari na jambi rivuga maze ngo riyere isi yuzuye ibite ntibiducinege gacitse n'ukuri umwijima utuma tutareba imbere iyo tuja nubwo bimeze bityo zineza ikimana yavuzeho nawe yakikuvuzeho kuko ari na jambo Imana ivuga maze ngo nsomakuru bibiri zivuga ngo ni muri Yesaya 43 iyo ndirimbo turayigira muri upendo ngo uzanyura mu mazi ntazagutembana uzanyura mu migezi ndakintuzo ntago Imana yavuze ko tutazabinyuramo hari umudivi wa bibiri nzira yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nibyo biruhije nubwo isezeranyo ryayo risangaho ritinda ntabwo rizahera yasezera kwizabana nawe ayi no mu bihe nibyo biruhije nubwo isezerano hari byishura nabyo bikababaza umutima wawe naho watakambira Imana igasa naho itakwitayeho kubaho ukumva ntacyo bikikumariye urababaye shuti wasubiza amasi asante wasubiza amasi uvuye nikure kandi niyabicane watekereza ugiye bikagukomereza umutima nyamara uko babayeho gosukiyela shuti haleluya haleluya n'uyu mwuka Imana iduhaye mureke tugende gushya mureke tugende gutyo uko nguko hari nyirizindiri kuko na prosperi bonezi yarabirebye ntimukiganyire mwibaze iby'ejo uko iby'ejo
bimenye imana imukiganyira bibazigejo kuko kwicejo bimenye imana mukomere mushikame imana yacu irakome Shikame, imana ya chuchu, irakome. Wino, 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 wino. Usage Yesu, zani mitwaro yawe. Uwi muhari. Hallelujah. Nazareth, Elisa, na mine.
bonani ibi kwize runga mi Yesu no guhora gendera muzi raye nunga Shano kwiji la fuwa muma oro ya pigwa odi kwangu mugeni fika akini omba ni mufungulie umande umeshuka kichwani usiku na nywele zangu zimeloha maji auyu si mugeni ni Yesu Mwokozi, sauti yake nzuri najua. Ninamufungulia naona ni Yesu, na siku hiyo sitaisa. Ninamufungulia naona ni Yesu, na siku hiyo sitaisa. Anongoneza sasa roho yangu karibu naye ninatulia. Ananitia nguvu baraka za Mungu daima nitaka kwake Yesu. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, ajabu, Mungu wetu wa ajabu, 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 Mungu wetu wa ajabu, ajabu, Mungu wetu wa ajabu, oh ajabu, Mungu wetu wa ajabu, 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 uitazame milima, ajabu, si alivyoiumba, ajabu, utakuta ni wa ajabu, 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 ujitazame mwenyewe, ajabu, si alivyoku, ajabu, utakuta ai ajabu, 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 maubiri na nyimbo Siku moja mafuno yataisha kabisa baada we ayo mkumbue dualita zibika siku hiyo mana nilivyo uta sikia atakusa nyangana we kwa fura kalani bali makapi yote Igiswahili ni chiza cha. Haleluya. Haleluya. Amen. Mrimzi yararirimze ngo. Nibutse aho waguye deba. Na ugejeje nituma. Zamura ishinge jawe. Bituma. Zamura ishinge. Mpfu nyinshi zo gushima Imana hari byo yadukoreye byinshi mbekinga kano kandi haleluya shiramo kasemene data ngeki yo sekozi kumazi banyinshi ndirimbo turajaye haleluya turi no mana twataramye mitima yabere ibohoke kandi ngirimbo Ha turataramye mana we Habwigibesha n'igiteshuka kwijambo yavuze we Habwigibesha n'igiteshuka kwijambo yavuze Nabwigibesha n'igiteshuka kwijambo yavuze Nabwigibesha n'igiteshuka kwijambo yakubwiye Nabwigibesha n'igiteshuka Ayi mana we kwijambo yavuze we Nabwigibesha n'igiteshuka kwijambo yavuze Nabwigibesha
Fashe kuva bonane yatangi hari umuntu waraje gukomanga ku gipangu cy'abandi ngo wange kumukingurira yumva ikintu bizemera abantu benshi badukurikiye naje ndimo twarakomanza banga kutukingurira ariko Yesu Kristo yigeze yanga kutukingurira igiye nagukomaga mami warankinguriye wasubije gusenga wanje mana we Igiye nagukomangiye mwami waranyiguriye wasubije gusenga kwanjye Mana we Igiye nagukomangiye mwami waranyiguriye wasubije gusenga kwanjye Mana we Hallelujah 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 Ubu nubwawe nibwo bwangi suwondi we none Ubuntu bwawe nibwo bwanzuye mana we Ganguye kure Ungira umwana mu rugo none ubugendane nye mama ku Ntacyo nari kwishoboza ntagufite Ntacyo nari kwimarira ntagufite Yo shiramo akariti tubari migisha y'Imana Ubuntu bwawe nibwo bwanzuye mana we Ganguye kure
murugo none ubugenda nenge mana ntacyo nari kwishoboza nagufite ntanambwe ndimwe nari gutera nagufite ntaho nari kugerayo nagufite dufatanye amashuri nize nuko ngufite uyu munsi nguwe neza nuko ngufite wahinduye amateka y'ubuzima bwanjye wahinduye amateka y'ubuzima bwanjye ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe Il a mis un seul à vous, il a mis un seul à vous, amateraniro Imana ibahe umugisha uko komeza kuririmba ibintu zo bibindi bindi ariko tubasabiye umugisha w'Imana ugiye tubasabiye umugisha w'Imana Imana ibahe umugisha wagize ibihe byiza Imana ibagirire neza kandi Imana muri umwanya tumaze numvishe ko hari imitima igomba guhembuka wowe wari ufite ibibazo wongere ugire izindi imbaraga uhumure ukomere niko mubanaziri twaririmbye turavuga ngo mumure mukomere mushikame igitondo kizarasa nubwijoro ryatinda guca ijano ino kaburi nzira nubwijoro ryatinda guca Ijano ino kaburi nzira Umure mukomere mushikame Igitondo kizarasa Umure mukomere mushikame Igitondo kizarasa Niwe ushobora byose niwe ushobora byose ese ko tugiye gutangira kandi twaduze niwe ushobora byose Uri mana mana
Vive ma salambre de go. Come on.